Byakomeje kugenda bihinduka ikibazo kinini cyane, aho mu gihugu cya Kongo bakomeje kugenda bica insoresore, ndetse aho muri Corona bakomeje kugenda babica mu buryo bugiye bukomeye cyane, ndetse bakomeje kugenda bavuga ati bino ni n'ikibazo kinini cyane, aho igihugu cya Kongo gikomeje kugenda cyikoma u Rwanda, kinikoma Perezida wa Kagame, bavuga ko ari nabo bagenda babateza umutekano muke, ari nabyo byatumye bagenda bashingira kuba bagenda bakora bino bintu byose. Ndetse abantu benshi bakomeje kugenda babona n'amavideo ku mbuga nkoranyambaga, bakomeje kugenda batera ikibazo cyane kinini cyane, bavuga ati aba bantu kuba babishe, kuba wakwica abantu bangana gutya, nta perezida wakishe abaturage biwe bangana gutya. Reka mbanze mbashyireho kano kavideo ukuntu bikomeje kugenda bibabaza. Uri kubona imirambo ingana gutya, nayirebera ukuntu ibintu byakomeje kugenda bibabaza abantu benshi cyane. Kuri ino video, abantu ukuntu bapfuye, ukuntu bari bangana. Turetse kubeshya, turetse no kugendana gutya, nta muntu iyi video ngiye kubereka itababaje, ari nayo video nagiye mbatangiraho. Aba bahungu cyangwa se zino mirambo zabo mumaze kuba mwabona, aya masanduku arimo imirambo ingana gutya itari yagaragara. Dore ikintu cyabanje kuba cyabasha kuba cyagaragara: aba bana bararize, baratakama, ndetse basaba imbabazi bibi by'ubusa. Ndakeka iyi video ku mbuga nkoranyambaga hose nta bantu iyi video mutayibonye. Ikaba nyibashyiremo nawe muyirebe. Ibi ni ibintu byakomeje gutuma igihugu cya Kongo gikomeje kugenda cyikomwa n'ibihugu mpuzamahanga byinshi bigiye bitandukanye, bagenda bakomeza, cyangwa se n'imiryango mpuzamahanga nyinshi igiye itandukanye, bagenda bakomeza bikoma kino gihugu cya Kongo, bagira bati ibi bintu ntibyari bikwiriye, ibintu ntibyari bikwiriye kongera gushyira igihano cy'urupfu, kongera ukaba wikwica abantu bawe, kwica abasore bawe bangana gutyo. Uko bigaragara ni abana bari hagati y'imyaka 18 n'imyaka 35, higanjemo cyane hagati y'abana b'imyaka 18 n'imyaka 25. Aravuga ati uri kwica urubyiruko rwawe, uri kwica ibintu, mbese uri gukora ibintu bibi cyane. Benshi bakomeje kugenda babivuga, ariko babivuga.